Mbwira abantu ngo kubera ko gusenga abantu bazi imvune ibamo barabyiyambuye babihereza abandi. Ukumva umuntu atinyutse araguhamagaye, umukozi w'Ima uzansengere, wamubaza icyo usengera ugasanga ni ikintu we nyiracyo ari gusengera. Eske uri umusore urashaka umugore ukambwira ngo usengere Imana iguhe umugore, njye uzabana nawe? Wenda nabasabira imbaraga zo ariko se amahitamo ni wowe ugomba gupfukama kuko inzara niba rya ntuzaza kundeza. Shyiramo imbaraga, gusenga bisaba kwiyiriza. Umuntu akirirwa ryangwa we ngo wirwe umusengera ashatse uburyo mwa murwana n'amasomo yanyu mu kayi. Zaburi ya 32 some murongo 8 biriravuze ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho. Ndasubiramo, nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho. Turangiriza mu migani 4 birakurikirana na Zaburi, migani iri nyuma ya Zaburi bice 4, migani bice 4 murongo wa mbere tugere ku wa 4. Kadusome migani bice 4 murongo wa mbere tugere ku wa 4. Haravuga ngo bana nimutegera amatwi byoso abigisha, mushishikarire kwiga ubuhanga, nimukareke amategeko yanjye, kuko mbigisha ibyigisho bimeze bite, kuko mbigisha ibyigisho byiza. Nabereye data umwana kandi ndi ikinege gikundwa na mama cyane. Yaranyigishaga akambwira ati, komeza amagambo yanjye mu mutima wawe, witondere amategeko yanjye ubone kubaho. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, nageze umugisha ukomeye. Ngiye kuganira namwe ijambo ryitwa ishuri, ngiye kubaganiriza hejuru y'ishuri, ariko ndavuga ishuri ry'Imana. Ndavuga ishuri ariko nze kuvuga ishuri ry'Imana. Ushobora guhita wibaza akavuga ati se buriya ararebye abona tutarize, mwarize nanjye narize, ariko hari ishuri duhoramo duhora twiga. Dawidi aravuze ngo nzakwigisha nkugire inama nkwereke inzira unyura ijisho ryanjye rizakugumaho. Salomo aravuze ngo bana mushishikarire kwiga ibyoso abigisha, aravuze ngo kubera ko abigisha ibyigisho byiza. Uyu mwarimu utwigisha profeseri wacu twese duhuriyeho ni umwarimu mwiza. Iri shuri umuntu wemeye kuryiga avamo umuntu udasanzwe kandi akavuga ibidasanzwe agakora n'ibidasanzwe. Nagize umugisha wo kwiga amashuri asanzwe, nyiga Imana yarabimbwiye, ariko narabanje kwiga y'Imana cyane mera nk'ushaka kuminuza, ariko biranga ubuzima busanzwe njya kugira umugisha Imana impa kwiga, n'ubu ndiga muri kaminuza. Noneho aho niga nagize ibyago, niba ari ibyago simbizi, banyicaza hagati y'abasaza babiri bajya basinzirira rimwe turi ku ishuri, nshaka kuza kubabwira kugira muze kumva ishuri icyo ari cyo. Noneho hari isomo twigaga igihe kimwe ryitwa igihe burayo rirakomera cyane, ndungurutse uburyo mbona yasinziriye, ndebye uyu muso mbona yasinziriye, mbona ni ikibazo kandi uwo mwarimu atanga ibizami bikomeye. Uwo ku ruhande ndamukoma nti muze profeseri uramuzi isomo rye rijya rigora, ihangane ukanguke wige ikizami kitazagutsinda. Arandeba arigorora arambwira ati wa mwana we ati buriya no kubura uko umuntu agira kwiga ushaje si ikintu. Narumbwiye se wabiretse ukarya pansiyo kuba aguze n'amasambu ati ceceka, ataho kugira ngo upfe wambaye isengeri wapfa wambaye karuvati. Sanga ishuri ni ikintu gifite imbaraga, nkavuga ngo niba mu buzima bw'ino abantu bashaka kuba badasanzwe kuba bashaka gukomera, iyo tujyaho muhatekereza mute, si iwabo w'injiji, ni iwabo w'abahanga, ni iwabo w'abanyabwenge. Niyo mpamvu umuntu uzahagarara araririmba yarigishijwe n'Imana araririmba ukumva n'umuhanga, ubwiriza yarigishijwe n'Imana arabwiriza ukumva n'umuhanga, ushumbye itorero yaranyuze ku ishuri ry'Imana arabwiri arashumba ukumva urabyumva neza. Kugira ngo munyumve neza, ministeri y'uburezi yorohereje uburyo abantu bose kugira ngo bige hatagira uzitwaza ngo yabuze uko yiga. Basizeho sisiteme yo kwiga nijoro,
bashyiraho sisiteme yo kwiga ku manywa, bashyiraho sisiteme yo kwiga abantu babayo, bashyiraho no na sisiteme yo kwiga abantu bataha. Imana nayo ifite ubu buryo bwose, ifite abo yigisha nijoro, ifite abo yigisha ku manywa, ikagira n'abo yigisha bagira bate bataha n'abiga babayo. Tubihuze dute? Mu buzima bw'ino abanyeshuri bose biga bataha n'abiga babayo baratandukanye. Babwire ibyo batandukaniyeho. Ese reka mbabaze ikibazo. Profesori wacu aje hano akavuga ngo buri muntu nahitamo ikigari igamo bitewe n'uko yumva afite imbaraga ze. Mwahitamo iki? Abahigamo abahitamo kwiga bataha nibagira batya. Externe. Abahitamo kwiga babayo. Habuze ko ndi kubona sara batazamurwa mu hiseme iki. Aha, kankora ubushakashatsi nanjye nk'umwarimu. Mwese muhisemo kwiga mubayo. Iwo mubare munini mbonye hari nabifasha ukuntu. Umuntu wese uhisemo kwiga bayo hari impamvu ebyiri zibimuteye. Iya mbere. Ararebye aravuga ati wacu mu rugo kurya ni ikibazo. Ariko buri umuntu uri ku ishuri nubwo ari intoryi, nubwo ari kawunga, ariko bigira bite biraboneka. Iyo ni impamvu imwe ntekereje. Impamvu ya kabiri. Aravuze ati umuntu wiga ari ku ishuri umutima werekeza ku masomo yiga nta bimurangaza. Izo mpamvu zombi hari impamvu muhisemo imwe mwizo ngizo. Abahisemo kwiga bataha barebye ubuzima bwa enteri nabwo imyenda idahinduka, nta ubasura, batigira mu gasporo kubera kuwiga ataha, agira smartphone, agira kontake, yambara ibubu, yambara congo kubera ko yiga agira ate ataha. Ariko abiga babayo kurya ntibanasurwa, basurwa rimwe mu gihembwe amasaha abaze. Ubona batagusura ujye ugabanya amatiku. Uri mu gihembwe kidasurwa. Profesori wacu akwigishiriza ahashatse bitewe n'ahazagukoresha. Munyumve neza, ishuri ry'Imana niryo shaka kuza kubabwira. Ese muri kunyumva? Uyu mwarimu rero, uyu profesori wacu ahatandukaniye n'abandi, turahona mukundi we yavuze ngo nijisho rye. Abandi barimu baraturekura ntibamenya niba umwana yageze mu rugo, ariko uyu mwarimu no muri kredi no mu bukode no mu bupfubyi no mu bupfakazi ijisho rye riba rikuriho. Dore kandi nungutse gakomeye, abana bacu bose ibigo bigaho, buri muntu amenyeka, umwana w'umuntu amenyekanira ku iniforume y'ikigo yigaho. Buri kigo kintu kigira iniforume, ariko profesori wacu atwambika iniforume ituma batatunyuzamo ijisho. Nta uzaho twiga. Ngira amagambo aremereye, sinzi nanjye hari igihe mvuga nkagira ngo abantu ntibumvise ibintu mvuze. Uyu mwarimu wacu atwambika iniforume ituma batamenya ikigo tugize dute. Imana icyubahiro, haleluya. Uretse we wakimenera ibanga, ntawamenya niba uri imfubyi. Mugabanye amagambo atwigishiriza ahashaka. Ndanezerewe, nimuvuge ngo amen. Ni umuhanga kwambika ibubu ntihagire umenya kuri imfubyi, akakwambika ikote ntihagire umenya kukodesha. Ashimwe izina rya Yesu. Nimuvuge ngo amen. Tunyurwe n'iniforume atwambitse. Si nziza? Si nziza yemwe? Uyu mugabo ni umuhanga, aradusiga we. Kuko ntawamenya ko abantu baba muri enterine. Hano harimo abantu benshi ndi kubona biga muri enterine, ariko araza hano akabyina ntumenye ibyo ko yaraye muri ghetto. Yesu we, profesori we, uyu mugabo ni umuhanga. Niwe utanga ibyishimo umuntu yarariye intoryi, ukanezerwa kurenza uwariye inyama. Ariko uyu mugabo arigisha. Nimuvuge ngo amen. Iri shuri rero uyu mwarimu kugira ngo akwigishe ufate mubane neza, afite icyo bita amabwiriza y'ikigo cye. Nshaka kubabwira make ubundi tuze gusenga Imana. Iri shuri kugira ngo uzaryigure irangize hari ibisabwa. Kubera ko mu buzima bw'ino kugira ngo twige tube abantu badasanzwe, buri kigo cyose badusaba ibyo tugomba gukora. Mu ishuri ry'Imana icya mbere umuntu wese asabwa kugira ngo aryige neza, agomba kwiyandikisha muri byose. Kwiyandikisha ukabwiriza wanditse, ugahanura wanditse, ukabwiriza wanditse, ukadiakona wanditse. Ibintu byose ukora ukabikora wanditse mu ikaye ya profesori. Dufite ikibazo cy'abantu bari mu nzu y'Imana, ijuru ritabazi, akaririmba ntaho yanditse, akabwiriza ntaho yanditse. Mfite ubwoba. Sisiteme yaratwanditse, tujya no kwinjira hano batwanditse, ariko igitabo kijuru barareba bakavuga batari ko Boniface kabwiriza kuriya arimo.
nukuri mu gitabo cy'ijuru bira murembye yaravuze ngo ubwo azaza ahamagara amazina yaravuze ngo nziko mureke mbabwi nukuri kw'Imana igitabo kirahari buri muntu wese izina rye iranditswe ko ari wacyoze hana baravuze ngo mbese izina ryawe ryanditswe muri kiya gitabo ngo ndifuza mwami ko ubimeshurira byari bikwiye ko tuza gusenga buri wese aziko yanditswe mu gitabo muririmba neza ubamanga amazina yanyu yose abari mu gitabo cy'ijuru ngira ubwoba nkunda amakorari ndishuti y'amakorari nkunda korari kuna abantu baririmba ukavuga uti Imana yaba ari njye watangaga ijuru nabajyanye nyaboneka ntimuwe mu gitabo cya korari gusa igitabo cy'ijuru kibe kibafite amen mbonye mugiye no kwandika abandi mubanze mugenzura ko no muri cya gitabo kitari cya korari murimo hari igitabo muranyumvise iri ni ibwiriza rya mbere abantu bari hano mwagize umugisha wo kwiga primaire imbere ya genocide iyo twagiye gufata amanota twajyaga kwidarapo murabyibutse metre na metresi bakazana amabilete n'ibikaye byanditse amazina bagahera ku wa mbere bahamaga iyo bageraga ku wa 15 batarakuvuga ugate semana ndanditse ugahinda umushyitsi bagahamagara mureke mbabwi ijuru rizahamagara umuntu wese agomba kumenya niba izina rye cyanditswe graduation irahari ni ukuri tuzagraduatinga ariko muzi umuntu yarangije kwiga n'utazi inzoro waraye n'utarakugurikaye azaho gufatiraho selfie bagushyira kuri status mwe nimwiga biravuna ariko bigira umunyenga mwiri ishuri ry'Imana rero abantu bose biga neza dufite graduation bazatwifotorezaho ibigeragezo birangiye bazatwifotorezaho ese muri kunyumva nabatwaye bucya nabonye mukuze cyane ubundi handi ho twagurukaga nabitwaye bucye kugira sibe ko nta wavuga ishuri ngo aguruke ndabijyana bucye kugira muze kwiga nk'abahanga nimuvuge ngo amen icya kabiri cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ugushaka ibikoresho by'ishuri materiel umuntu wese uri mu ishuri agomba kuba afite ibikoresho ni guterwa ubwoba n'abantu babaye basirimo kugera ku rwego kujya mu rusengero gutwara bibiliya bimutera isoni tunze telefone nanjye ndayifite kandi nziza irimo ni byiza birimo ariko muri telefone harimo ubundi butumwa ubundi somo ryose rigira materiel yaryo urankurikiye nagiye kwigisha igikondo igihe kimwe nigisha ijambo ryitwa gukunda Yesu no gusa nawe ndanye ndavuga mu muntu wese asa n'icyo akora noneho umukobwa wari mu iteraniro ngo wakabona asa n'indaya kuko yari indaya mbwiriza arira materiel nanjye yasanga inyuma y'urusengero arambwira ati mukozi w'ima nyatuse ntibite ati sinsa na Yesu usa nande ati nijoro narayisambanye umutima uri kunshura urubanza asa n'indaya ntipfukama ndamusengera maze kumusengera hagurukana seka aravuga tubona nanjye asa n'isa na Yesu nti rwose arambwira ati nase mukozi w'ima hari umuntu wasa na Yesu atagira bibiliya wampaye iyo bibiliya ufite nkajya mvuga ko mfite Yesu n'ijambo rye urumva nabuze aho mucikira ninge wari umaze kubwiriza ndavuga nti ndabigenza nte we nari mfite bibiliya bari barampayemo impano nziza cyane ndayifata ndayimuhereza ntakira tunga Yesu tunge n'ijambo rye ushaka ibikoresho arangije araseka mudamu witwa Amarusi w'umudiakoni mu gashyekero azanyiruka nkati hagarara nkubwire ati ko mbonye uriya mukobwa atwaye bibiliya yawe murabana niho ya ntiyakiriye Yesu avuga ko atatunga Yesu adafite ijambo rye ama 12 ati genda ushaka indi bibiliya ntiwaza ku rusengero ufite bibiliya ngo utahe udafite bibiliya ndagenda ku nkuru zangura bibiliya y'12 yari ifite ishene ndangije ngi Nyanza y'Ubutare ndavuga ngo karindari y'ubuzima bw'umukristo ni ijambo ry'Imana kuva mu itangiro kugera mu byahishuwe ni indorerwamo y'ubuzima umuhungu arahaguruka mu gitera ni Nyanza mu rukari aravuga ati ndapfuye we nta karindari y'ubuzima ngira mukozi w'Imana wampaye karindari nkagira ubuzima mu giterane fata bibiliya ndayimuhereza nti ngwino wakira ubuzima icyumweru gikurikiye nza kwigisha mu gatenga ndafite bibiliya nateguriye muri agenda mudiyakoni w'umusaza njyana inyuma y'urusengero aturacyari muto uvuga Imana neza ariko nakunenze kuza kuruse kugatute udafite bibiliya wateguriye muri agenda uri umuhanga bingana iki pastor nti ubushize nayitanze mu gashyekero indejo bundi nayitanze Nyanza sindabona ubushobozi ama 15,000 arambwira ngo genda ugure bibiliya nziza ariko ntuzongera kuyitanga iyi nayo iguze 14,000 ntihagire uyinsaba noneho bivuze kare taza kuncunga unyirukanka ngo ninguhereze bibiliya umuntu utagira ibikoresho nukuri dufite ikibazo mwiga mute buriya mudafite materiel mukristo utagira aho yanditse amasezerano y'iby'Imana yavuze
murumva mubayeho mute, aya masomo muzayarangiza mute, mushake materiyeri ibikoresho. Perezida nujya kwakira ku baririmbyi, yubanze ureka afite igitabo cy'indirimbo, bibiliya, ikaramu na agenda, ushyireho amategeko ahanga. Umuntu uza kwiga adafite ibikoresho arabagora azabarushya. Mushake ibikoresho. Uranyumvise? Iki nkiveho muracyumvise? Icya gatatu cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ugukurikiza amabwiriza y'ikigo. Ukurikiza iki? Iri torero ifite amabwiriza nyiri iki kigo. Impamvu tutambara nk'abandi se ntibyatubera, ariko mu iki kigo hari uburyo badutegeka kwambara. Nyiri ikigo n'inyogosho n'imisokoreze mu iki kigo birubahirizwa. Nyiri iki kigo gukurikiza amabwiriza y'iki? Umukobwa wanjye mwamubonye Beni namujyanye kwiga ahantu agiye muri primaire mu wa mbere, bemera umusatsi, atereka agasatsi k'abarokore, ndagakunda kare kanatirere. Umuntu aza kumbwira ati ariko umwana wawe ikigo yigaho nshaka kugihindura, ukamujyana ku kisumbuye, ntese ko nta bushobozi ufite? Ati nzagushakira kimwe cya kabiri cy'amafaranga bishyura, nawe nk'umuntu w'umugabo uzishakira icya kabiri. Ndamwimura mugejeje ku kigo mujyanyeho cya kindi yavuze yigaho. Diretrice aravuga ati ati uyu mwana njya mubona avuga ubutumwa, ati tubishimiye kumwakira. Ntimurakoze, arambwira ngo iriko icya mbere uradukorera uramwogoshesha, ntazinjira mu iki kigo afite uyu musatsi. Ndavuga ntago bamwogosha. Ati niba utamwogosha jyana imari yawe, hari ibigo byemera imisatsi hano barogosha. Iri torero si akajagari. Umuntu wese azi uko yiboneye, yambara uko abonye, arya uko abonye, yica ntago bikunda. Ntago nyiraryo aribereye maso umuntu azi. Haleluya! Mubere maso iri shuri, ba perezida, baduwa, abadiyakoni, mubere maso iri shuri. Icya kane cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni ukwiga amasomo yose uko angana udakwepye na rimwe. Mu ishuri ry'Imana nta gukarota, ayo yakugeneye yose ugomba kuyiga. Udafite abantu ngo badashaka kuvugwa, niba ari isomo ryo kuvugwa rikugezeho barakuvuga mpaka. Abantu bigize ibitangaza mu iri shuri ry'Imana. Kandi kanavumbuye mu masomo y'ubuzima busanzwe, iyo umuntu agiye kwiga ageze muri turankome ahitamo sexy aziga. Mu ishuri ry'Imana ntawe uhitiramo sexy. Niyo gutoranyiriza iryo ziga, habayemo kwihitiramo, ntago wakemera ubuzima ubayemo. Ariko uyu mugabo ndamukunze, nimuvuge ngo amen. Kwiga amasomo yose uko angana udakuyemo ni iki na rimwe? Iyo ngira umwanya ngo mbabwire amasomo ukuntu ameze, ukuntu yesitaye. Abantu bose bari kwimyoza, uri imyozi, urayiga. Gatanu icyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza, icya gatanu ni ukwiga gucishwa bugufi. Mu iri shuri ry'Imana hamo isomo ryitwa ca bugufi. Rikugezeho niyo wagira ute, ntacyo wabihinduraho. Hana niko yavuze mu gitabo cya mbere cya Samweli 2 kumanuka kugera nko ku 8, yaravuze ngo iri cigakiza kiri kuzima igakurayo, irakenesha igakenura, icisha bugufi gashye. Iri somo ryitwa gucishwa bugufi. Ariko none n'umuhangaze kuryigisha usa rutambaye agapfukamunwa. Iri ni guca bugufi mwese, n'agapfukamunwa ni gahunda ca bugufi. Uyu mwarimu nawe ni igitangaza. Isi yose ejo bundi yayigishije isomo ry'agapfukamunwa, guca bugufi. Gatandatu ni ukwiga gushyirwa hejuru, birakurikiranye. Uwo profeseri asize hejuru ntawe umucisha bugufi. Ihute karindwi ni ukumenya ko uri kwiga ku giti cyawe, ntawe mufatikanije isomo. Mu ishuri ry'Imana nta mashyirahamwe abamo. Uriya ubugumba ni ubwawe, ubupfubyi ni ubwawe, ubukode ni ubwawe. Ugomba kumenya ko uri kwiga ku giti cyawe, ntawe mufatikanije iki isomo. Igihe cyose uzabona umuntu akiri mu nsengere, muyimbwirire isomo ribe tari ryakomera. Iyo ryakomeye ntawe uhamagara, urarya. Nabwiye abantu ubushize mu gitondo, navuze ko gusenga nabaye nk'uvuga ku mbaraga z'amasengesho gatoya. Mbwira abantu ngo kubera ko gusenga abantu bazi imvune ibamo, barabyiyambuye babihereza abandi. Ukumva umuntu aratinyutse araguhamagaye, umukozi w'Ima uzansengere, wamubaza icyo usengera, ugasanga ni ikintu we nyiracyo ari gusengera. Eske uri umusore urashaka umugore, ukambwira ngo usengere Imana iguhe umugore, njye uzabana nawe? Wenda nabasabira imbaraga zo ariko se amahitamo niwe ugomba gupfukama, kuko inzara nibarya ntuzaza kundeba. Shyiramo imbaraga. Gusenga bisaba kwiyiriza. Umuntu akirirwa arya ngo we ngo wirirwe umusengera, mwashatse uburyo mu rwana n'amasomo yanyu mukayiga.
muranyumvise ikintu mvuze? Kwiga amasomo yose ukamenya kuri kwiga ku giti cyawe. Abanyarwanda aravuze ngo umusonga wundi ntabwo ujya ukubuza gusinzira. Madamu yagiye reka mbivuge, hari ubwo ajya bimbuza kuko byamurambiye kubivuga. Tumaze imyaka 9 dukoze ubukwe, nkodesha inzu yo kubamo. Gukodesha murabizi mwe, ino menye mutazi gukodesha. Ngembe Kigali ndakodesha inzu kubamo, inzu zo kubamo. Inzu ndimo nkodesha ni inzu ya 8, maze imyaka 9 nashatse, ubu inzu ndi gukodesha ni ya 8. Uko mu buntu hamagaye umukozi wema usengera ngo Imana izampa inzu, baretse imiteto ubu ngenda yifite koko. Icyanyuma cyagufasha kwiga ishuri ry'Imana neza no kurirangiza ni uguhorana ibyiringiro ko ishuri rizarangira. Akomeye Imana mashya. Guhorana ibyiringiro ko ishuri rizagira rite zarangira. Narije kubabwira ngo nimukomeze mwige, mukomeze muhagarare ku munara, mutegereze iby'Imana yavuze. Iyo niba ariyo yakujyanye mu ishuri, ntabwo ari umuswa, ni umuhanga mu kwigisha. Yavuze ngo atwigisha ibyigisho byiza, ibyiza. Yigeze yigisha umugabo witwa Yobu mu gitabo cya Yobu, iramwigisha guhera mu gice cya mbere igera mu bice 37, igera ku isomo ibintu byose bitwara, araryiga. Umugore yishakiye ubwo arazamubwira ati ariko sheri Imana ibaho, umugabo ati baho. None se urayubaha? Ati ndayubaha. Ati ntiwayubaha ngo wishimishe urujyo. Yobu hari komantari nasomye, Yobu abwira umugore ati ahubwo ndayishimiye ko yahishe Satani akajyo, ariko Imana igihisha Satani akajyo kagasigara. Uzi ko akajyo kasigaye buriya? Mahirwe dufite ni uko akajyo kasigaye. Satani yatwaye byose ariko yibagirwa akajyo. Nakunze uyu mwanditsi, yavuze akajyo numva ndafashijwe. Imana yadusigiye akajyo, Satani yatwaye inka n'amatungo n'abana, ariko akajyo kagira gate? Abwira umugore ati nta makuru ufite. Ati buriya nubwo yanyica nzapfa nkiyiringiye. Nimuhaguruke dusenge.